Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku igitero cy'amazi n'igitero cy'ibumpaka. Igitero cy'amazi. Ingabo zateye muri iyo ndorwa y'ubushengero ari mu gihe cy'imvura nyinshi, niyo mpamvu icyo gitero bakise icy'amazi. Hatabaye abashakamba ba Rwampembwe, Inzirabwoba za Nkoronko, Nyaruguru za Nyantaba n'Abarasa ba Kabaka. Icyo gihugu cyaje kwicuza icyatumye cyendereza Rwabugiri. Cyarafashwe rero, ndetse mu bihugu Rwabugiri yari yaratsinze nicyo gisigaye ku Rwanda. Ariko iryo zina ry'ubushengero ntirikivugwa. Icyo gitero ni icya gatatu mu bitero bya Rwabugiri. Ingabo zatabarutse mu bushengero ziyereka Rwabugiri ari i Gatsibo, nyuma avayo ajya i Bweramvura bwa Kabuye ka Jabana mu rugo yari yarahaye Kanjogera. Ubwo Rwabugiri yari amaze kugwiza abagore kuko Kanjogera yari uwa 10. Mbere ya Kanjogera yari yararongoye Nyirandirikirwa na Nyirandabaruta nyina wa Sharangabo, bombi bari bene Sendirima Umutsobe na Nyambibi ya Rushingwa Nkiko Umuha. Abo uko ari bane yabakurikiranije mu myaka 3, bakurikira 6 ba mbere. Igitero cy'ibumpaka. Aho mu ndorwa kwa Gahaya hari umuntu witwaga Rugaju, atuma kuri Rwabugiri ko icyo gihugu kitakiri iki. Ubundi sekuru wa Rwabugiri Gahindiro yari yaragitsinze. Ubwo Rugaju yamutumagaho ko akimwambuye kikaba cyongeye kugengwa na bene cyo ba mbere, kandi ko natamwitondera azamugira uko Rugaju rwa Mutimbo yagize Gahindiro. Rwabugiri yumvise amagambo y'uwo muhima abura amahoro. Ibyo yari yerekejeho umutima muri icyo gihe byo guhorera umubyeyi we ababyihoreye, atuma ku batware bafite imitwe y'ingabo atanga umugaba wo kuzirasanisha. Ikinani cya Ndori yabiraboneye byaba Ry'inyonza ba Kigeli Ndabarasa. Ariko na Rwabugiri ntiyasigaye, yaratabaye agira ngo ajye kureba umugabo wamuhamagaye. Ingabo zari zigize icyo gitero ni Inyambo, Ingangurarugo, Inshozamihigo barumuna babo, Imbungiramihigo, Uruyange na Nyaruguru n'Inzirabwoba za Nkoronko, Intaganzwa, Abahirika n'Abarasa. Iyo niyo mitwe yavugwagaho ubutwari, ariko mu Rwanda hose hari abarwanyi babishoboye, kuko muri icyo gihe uwagiraga ubwoba atanywaga inzoga mu bandi bagabo, keretse kubanjisha nk'abana, nabwo kandi yabanjishaga iyo banywera mu bicuma. Naho iyahawe urugata igahabwa umufashi yanyobwaga n'umugabo igasiba undi. Nicyo cyatumaga umunyarwanda w'icyo gihe uwo ari we wese yari akaze. Ubwo rero Rwabugiri yahagurukanye n'ingabo atera muri iyo ndorwa yo kwa Gahaya na Murari. Icyo gitero gica ibintu mu ndorwa, mbese irarimbuka, inka zaho zose ziranyagwa. Rwabugiri yarahimbawe, arakomeza arahita mu bihugu byo hirya cyane, agera no mu Bumpaka hino ya Rwicanzige, bahanyaga inka zitwa ingaju. Batabarutse i Bumpaka nibwo Rudakemwa rwa Sakufi yahimbye inanga yitwa Rwahama, ayitura Rwabugiri. Iyo nanga irata Rwabugiri n'ingabo ze, ikavuga ko muri iyo ntambara harimo imivu y'amaraso myinshi ivanze n'imiborogo. Iyo nanga yarogeye cyane. Umusizi witwa Singayimpaka nawe yahimbye igisigo muri icyo gihe cyitwa Umwami w'Imigisha. arakimutura. Undi musizi witwaga Sekarama ahimba igisigo cyitwa Bahiriwe n'urugendo. Undi witwaga Nyakayonga ahimba icyitwa Nsubize umwami mu rushya, babitura Rwabugiri. Nabyo byari byiza cyane. Icyo gitero ni icya kane mu bitero bya Rwabugiri.